Ni oya, umuntu yarakubwiye ati kugira ngo biryohe, kugira ngo wikinishe biryohe, ugomba gutekereza agakobwa runaka kakandi mujya gusomana cyangwa ukundi. Kamwe wenda utekereza gusa. Cyangwa kamwe ujya utekereza. Gukina basi tugire gutya. Nuko uragatekereza. Ndumva se bwari ubwa mbere. Ubwo sinzi ukuntu ubundi nigeze kuvuga ngo uno munsi ndajika. Nari nabibwiye ko naje utunguze. Ndavuga ngo aya kamata kigira. Uragakira, urayifata, urayizunguza. Ubona Ndavuga ngo nabikoze. Ubwo narishimye ngo nabikoze. Ntazi ko ndimo kwikarikira. Umuntu ese yamenye masturbation ahubwo aranabireka. Wumva biraryoshye. Wumva biraryoshye. Agakobwa se wagatekereje? Ejo naho. Ejo naho. Agakobwa wagatekereje? Nagize nk'uko babibwiye. Ugatekereza ukimajina murimo gusoma nyine. Masturbation ariko ni mbi wenda. Kwikinisha. Ni mbi. Hari umubiri ni na patron, yari patron wanjye.